None se ko nashakaga? Ni amafaranga mfite. Ayumvira ahantu ho kumbihiriza mitsingi yanjye nta kintu. Reka nkwihanganire ariko numbeshye nzakwereka uko so yurira nyoko. Ni amagambo menshi nshaka kuvuga iminsi ibaye ingahe. Mvutse se? Njye mvutse? Oya, undimo amafaranga. Ntabwo nyibuka. Okay, birumvikana ko kubera yuko igihe gishize ari kinini. Ariko shajya ugabanya ubuturo. Hereza nyoko sibye vuba. Okay nyoko. Nyoko nyine. Ako ngo dutangiye kuvuga nabi. Ariko nk'umunsi w'ejo amafaranga nabanyaguhaye. Reka nkwihanganire ariko numbeshye nzakwereka uko so yurira nyoko. Wihangane niba biguciye intege. Nta ribi ni nayaguhuza ahita unyita. Nzakwita imbwa. Uzaba imbwa kangahe se wa kigoryi? Sire gusa. Ubu mbeshya nta bakobwa ufite wa mama passe kabisa. Ahubwo unyishyura amafaranga nyina guhaye. Ibyo bintu byo kugumya umbeshya besha undindagiza abo bakobwa igihe babambwiriye baherereye agana iyi. Kuri numwe ndabona umbwira ngo nguyu bimeze bituma ufite ikihe kibazo. Ishyura amafaranga yanjye. Oya, ubundi utumva uyu nguyu yikojeje ibi ngibi ngo ugire ngo y'abakobwa mama afite. Okay, noneho reka mama garundi. Ariko arabafite amafaranga. Ni umunyabiceri, uzi ibiceri afite. Okay, hamagara rero sasa. Pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui... Rwanda. Allo. Karame wa bo umeze ute se? Meze neza cyane. None se ahubwo ko hari akantu nashaka kukubaza. Uwo mukobwa wa mukobwa wo munsi y'iwanyu aracyahaba? Shansigaye mukumbura cyane kubera ukuntu hari igihe twigeze guhura mbona ari rutwitsi mu kabari ko muri Alex. Twarahuye mbona ni umuntu tuzi gutegura cyane. Uriya mukobwa bitewe n'ukuntu nabonye none n'akarusho afite nyashi, si wabibonye? Mva narabibonye bya danger. Rega nanjye ndakaze nkuza n'ibyana bifite nyashi. Yewe ese ko numva utangiye kuvugira ibya nyashi wabonye izo nibyo twavuganye? Ariko se nguwe wajya kubwira umuntu ikintu mutabanje kuganira uretse yewe. None se ko nashakaga? Ni amafaranga mfite. Ayumvira ahantu ho kumbihiriza mitsingi yanjye nta kintu. Wihangane niba biguciye intege. Amafaranga yanjye niba nta. None se kandi ko nayo mfite. Oya urayamu uko byagenda kose. Hakuntu wambwira ukuntu ashize iminsi ngaho umbeshya buri munsi. Urayishakamo uko nagoye amafaranga yanjye. Urayamu. Okay. Hari undi nibutse. Namwibagiwe. Usigara hano kanya gato. Ngenze mukuzanira. Wowe cyo genda ujye kumunzanira. Wewe nturambirwe. Ntutinde uramuka ugiye bimwe by'umuti wamereza. Genda umuzane cyangwa nkwereze urusororo. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui... Oh. God have mercy upon us. Ese kandi kuriya tumva ari ikiragi. Abana n'ubumuga bwo kutumva, ubu ngubu baraza kumwemera. Ariko icyambere ni uko yamaye amafaranga akabara nashaka mwanga. Ndamumuha namwanga abyihorere. Noneho biriya bintu ariko ngo mumusubize amafaranga yo, amafaranga y'iki? Hari inkoko iruka. Ntayo namusubiza. Ndamukuzana n'umwanga noneho nzarebe. Ndabona. Ose ubundi barahuza gute? Aragica amasirise. Nduriya we kuki yagize ubumuga bwo kutumva ni ukubera ko ntakunda. Se ko nawe atiyemye. Ko ntacyo. Uwo washakaga ngo avuga amagambo make nta matika agira urukundo rwa hatari. Niwinanirwa bikurebe. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Muko biteze. Bite byawe? Nyumvira kandi atangiye kumuvugisha. Sinakubwiye ko atagira amagambo menshi ndetse atagira n'amatiku. Wowe ntabwo uri kubyumva. Cyangwa afite ubumuga bwo kutavuga. Arabufite nyine. None ibyo twavuganye bigeze nk'utuma umukobwa ufite ubumuga bwo kuvuga, bwo kutavuga. Niba afite ubumuga bwo kutavuga hari ubwo igitsina kigeze kimugara. Oya, mu masezerano twasezeranye ntabwo ibyo bintu twe twabivuganye. Igitsina nticyamugaye, jya gucukura cyangwa ubyihorere. Mama, mama, mama. Wa mugani igitsina n'icyamugaye, reka nze nkwereke. God have mercy upon us. Ngwino twaravuganye nakwishyuye kera. Cyo burimo nibi cy'ubwongo. Ngwino. Byarakemutse.